mbiganira Dog. Mera baba baguru kangaskabaka bakubuta kasi mbukiyomi paka soma masaka changanya ibyo biraka Yo. Wow. Rero impunzi irashoboye arega njye mbona isi yose ari impunzi. None se ko wanze kuvuka yeze mu nda ya nyina ko yahunze mu nda se. Akazi. Sikaba byo ninza Paul sibyo singurata ninza yamvuga sibyo zaiva ngo wana munga bandi bagemene uzo bavuga kwisi isi dutuyemo nyine nta muntu n'umwe ufite ideni ryo kugutunga ibitekerezo bifitemo bikoreshe ushakisha ikintu wakora rero hari ukuntu nyine umuntu ajya mu you love it when I kiss your body you say baby lost her komeza nkora abantu tumebabara uzizera babara I know love when I say I can tell when I feel I can tell your daddy I can tell your mommy kugendera muri ritime ye ni umunyamakuru bita Ismail Mwanafunzi rero njya kugerageza ngaho kora muri twumva ndabasuhuje abategereye Radio Rwanda nge nitwa Ismail Mwanafunzi uyu munsi nge Komwa boy kwizera kiporo kazi ni kakani ni episode everyday episode rero uno munsi nabazani ikindi cyamamare kandi murabona nyene imbere kuri kamera za Brevelant TV muri murahabona umusore araza gutangira twibwira tunamumenye ni muntu ki ibyo akora niki byose tuza kumenya muri cyo kiganiro ngere kwizera Paul ugiye kiganiro rero numara ko nkuru yacu gushimishije nakubwira iki dukorere share dukorere subscribe byose duhereze umunsi ku munsi tunabashimira mwese mumaze kuduhereza subscribe zanyu no kutwitaho umunsi ku munsi ku bantu bashaka gusohoka gukora trip nababwira iki ebana ku Gisenyi manukayo visit Rwanda bwato bugezweho genda usoma n'akantu n'ubaze rwose bibereye neza safari arakugeza yagomba kugera nta umunsi ku munsi ku bantu isokera Gisenyi no nababwira iki nkuko kuri screen za Brevelant TV nabwira iki Gisenyi kuri safari visit Rwanda hagere asigaye ugere wingana n'akantu mu bwato bwiwe ushyushye umeze neza uvuga ntabwo poro zabageza ku byiza niki ntazabageza mu byukuri sawa nakora nibazo magambo menshi nakiri n'umuhungu nawe atangira twibwire tunamumenye ni muntu ki musore wanje amakuru ni meza cyane ndabona ko kuduswaga ariko nono ayibonye maso ko byibagiwe ameze fresh kabisa reka byahatari ubibona simba nateguye muteguro watari niyo kazi hanyuma musore wakwita nde amazina niswe n'ababyeyi nitwa Imbabazi Shema Roméo ariko iryumweshe kuri stage nane Roméo tu yuko kuri stage ni Roméo hanyuma Roméo umuntu akumva Roméo ni muntu ki uje kuri Brevelant TV n'ubwambere gariye kuri kamera za Brevelant TV uri muntu ki ako twe ni muri ya gahunda yo kuzamura impano cyo byose ushobora kuba impano wifite hanyuma uri muntu kiro muri rusange okay urakoze amazina yo nayababwiye ndi umuhanzi indirimbo gusa ntabwo natangira kuzishyira muri studio gusa ari indi talent nyine impano yanyihere naje kwivumburamo yuko nakwigana ukuntu umuhanzi aririmba nyine ukagira ngo niwe na filime n'ibindi bigiye bitandukanye nze no kuvuga uwigana abahanzi uburyo baririmbamo yego ura nanjye wanyigana aka kwigana mwana ushobora nanjye kunyigana kweri bigacamo ibyasana wisurire ngaho nyigana nabuze ko nigana abahanzi ubusa ndirimbo araje munini wa ngaho araje munini arambeshye nawe cyo diribye ubwo nyine uririmba nawe okay hanyuma rero ni Roméo turi kumwe kuri kamera za Brevelant TV tuzana impano yo kwigana abandi bahanzi afite n'indirimbo ze ni ya gahunda yo kuzamura impano zacu buri munsi ni impano zishoboye koko zishobora kubyara umusaruro zitaweho mubwira gukora subscribe gikomere cy'umutima kigiye kugaruka hanze ahangaha mu minsi mike yo kutariki 8 muraza gusa kukibona kuri Brevelant TV kugwe comedy kigiye kugaruka mu masura mashyashya nkuko new look ziza cyane kandi abakinyi bashoboye nkuko nkomeje kugenda mbabwira bakangura gukora subscribe byiza byose biri kuri Brevelant TV bitaza gucika hanyuma rero Roméo tudateze mu magambo gerageza utanga kandi kuko gatuma abantu bumva ko ikiganiro kigiye kuryoha kabisa ngiye gutangira mbiganira Dog. Mera baba baguru kangaskabaka bakubuta kasi mbukiyomi paka soma masaka changanya ibyo biraka yo wow Roméo ibintu
ibintu byawe bimeze bite? Mani mubona se ko ari poa ibintu biba bimeze neza cyane ni kwa kundi nyine Imana ikwera ka talent tu. Ariko Roméo ni umuntu abyumva ahita avuga se Roméo ibintu kwigana bano bahanzi byagufasha igihe kingana utegera ngo nibura ushobora kuba kwigana umuhanzi runaka. Urakoze cyane ngiye njya kubyigana nyine iyo umuntu agiye kwigana ikintu aba ari wenyine nta muntu waba bari kumwe ndabyibuka icyo nari ndi 4e cycle supérieur nize kuri Saint Jean Paul Nyarubuye niho nigaga niho natangiye kujya nigana Bulldog nigana ngerageza kwigana Parkson ngerageza no kwigana naba amaroni gusa aba amaroni bagiye baza nyuma ubona gemba uko bazaga step by step niko nagenda mbasha kugenda bigana nyine rero Bulldog niwe nahereyeho icyo gihe nkuko nabikubwiye nyine niga mu wa 4 cycle supérieur niho Bulldog natangiye kumwigana hanyuma wigeze ura na Bulldog ni uruvu yatimpagaye na Bulldog cyangwa se ugeze nk'amahirwe mugahura koko wamwifuriza hiki ni iki kintu cyatuma wumva ko Bulldog ni mubonye kuko uri umukeneye? Si wowe wenyine gusa hari n'abandi nigana mba numva nahura na Bulldog yarigiye yigeze kuza aho dutuye nyine sinagira amahirwe nyine yo kumenya yuko yaje nyine agenda nyine tutabonanye ariko buri muntu umustar nigana banifuza guhura nawe cyane umva ukireye cyane guhura no kurusha abandi bose ninde havuga ariko Paul wetwahuye cyakose cyane amwe mu artiste numva nahura nabo cyane hano mu Rwanda Bruce Melody ndamukunda cyane agira inama afite ijwi ryiza wana sounding up ariko nabandi nigana nyine nabo ntago mbanga ntago kwigana umuntu wanga deja na Bulldog nifuza kuba nahura nawe ndetse n'abandi benshi ngenda nigana tu. Okay, umuntu akumva umuntu wihebeye cyane ni Bulldog hari nkeka uyihebeye Bulldog cyane wowe muhanzi numva ko watangiye kwigana cyane kurusha abandi bose sibyo? Nuvuga ngo umuntu ko akuze niko agerageza niwe numvaga mpise ntago wenda naba ko ari favorite artist nyine hano mu Rwanda nkunda cyane kurusha abandi ariko nawe ndamukunda ntago mwangana umuntu ufite verse araririmba neza cyane abyinjira a feeling a beat ntago ajya contract ya beat nk'abandi. Okay, ngaho rero hari indirimbo nyinshi zirimo z'ibintu hano hanze gerageza turanye imwe y'umuhanzi uzi kwigana neza maze uyikubite koko abafana ba Prevalent TV bavuga ati noneho watuzaniye umwana ukoma. Indirimbo igihe amahiti agezweho ngubu Juno nawe njya ngerageza kujya kumwigana ho akantu nyine shida sawe ni nko kubipa nakasheste kamwe byose nkabikemura yo hari kidasanzwe nkubonamo yo napera atujam nyine Juno impamvu mpisemo Juno ari mu upcoming nkunda we na Ngabo ari n'undi mustari nako yari yawo mustari sorry gatoya ariko asana impamvu ze ko ari umustari ijwi rye mbona ari n'umustari yitwa Prince Kid nawe ndamukunda cyane turanaturanye hari n'irushanwa ari gutwika mahaka. Okay, ibyo hanyuma Roméo tuvuye aho ngaho bundi uvuga ngo abantu ngaho nkomoka ubundi aho komoka ni nyirizina aha pile nyine aho nagiye mvukira navukiye muri Kongo ahantu bita Kirorerwa ku Nkuro wenda bamwe barahazi bato ntago bahazi gusa na twavuye tukiri batoya nyine tugera inahangaha mu Rwanda ariko ubu nyine birumvikana ndi impunzi mu rugo dutuye mu nkambi ya Nyabiheke cyangwa se Ngarama bite nkuko uvano inkambi ya Byumba yitwa Gihembe kumva nyine ngo ngiye Byumba ayo mazina yose abayemo tonale. Okay, hanyuma ugikomeje kuri iyo ngingo yo kuvuga ngo y'umunyenkambi benshi bavuga ko abanyenkambi nta kintu bashobora kuba bakora biraho ngaho ibyabo byose biba biraho wowe ubyumva gute se koko niko bimeze abanyenkambi nta tara dufite cyane talent turayifite kandi cyane tubonye abantu bakoze hit reba ya kamwana ewana ni umuntu ushobora no kureba gutya agahita gusetsa kandi bura gusetsa umuntu ni ibintu bikomeye hari ujya gusetsa umuntu ugatuma babara rero uvuga ngo ira aba ari talent ifasha umuntu wari we wese umuntu yifite stress agaseka itigenda deja bijyanye no kuririmba umuntu aririmbye stress itigenda rero dufite talent kandi cyane burana hari ikintu abantu batajya bita ukumva umuntu akubwira ati uri impunzi nta gishoboye ntacyo wakora ukumva ntago ashaka no kugufasha ndagira nkubwire ngo hari bamwe mu mateka tuzi even no muri za Bibiliya bagiye babimpunze ahantu ariko bakazayobora ugasanga bisanze ibwami n'ahandi henshi hagiye atandukanye rero impunzi irashoboye
arega ngiye mbona isi yose ari impunzi none se ko wanze kuvuka yeze mu nda ya nyina ko yahunze mu nda se akaza sikaba byo ninza Paul sibyo singurata ninza yamvuga sibyo zaiva ngo wanamunga bagiye mene uzo wavuga azo niyo wavuga n'utari impunzi si yose ni impunzi ariko ahantu wavuye ntabwo ari hukire ushobora kuba warabaye mu majyepfo ukabaye i Kigali kuko wahunze mu majyepfo Kigali haba haryoshye sibyo wanamunga ni episode y'uturi kumwe ni Roméo ati nta muntu utari impunzi umuntu wese twahuze no mu nda tuza ku isi ubanze kuvuka yeze mu nda kwa nyina ubwo nawe wavuye mu nda nyina akajya hanze uvuga ngo uwabyawe wese nawe yabaye impunzi yahunze mu nda sibyo wa mungari hanyuma rero Roméo ubu maze kuvuga ko impunzi nazo zirashoboye n'andi hose mu nkambi wanyingarama ko turi ni igicumbi baza banabyumve neza waje mu gicumbi ravuga ati reka dukora na interview wa mungani wawe tuhe twikoreye n'agahiti tuganirize no kuri Brevere TV nta mupaka igira hose ijyayo habaye nepfira mu giturage tujyayo ntago twika papa ari kwa kuri nyereka gahezo nawe urabyumva hanyuma Roméo mu nkambi hari iwanyu abahanzi bafatwa gute mu buzima busanzwe urakoze cyane buriya hari ikintu ujya nkunda kuvuga byatari uvuga ngo kwisi isi dutuyemo nta muntu n'umwe ufite ideni ryo kugutunga ibitekerezo bifitemo bikoreshe ushakisha ikintu wakora rero hari ukuntu nyine umuntu ajya mu muzika kumva ababyeyi cyangwa se n'abandi bagiye batandukanye ngo yabaye ikirara aranze aratunaniye burya uzarebe yo amaze gufata agafaranga gutya bindi biragenda kandi ntago arega gukora umuziki ntago ari ugutandukira kuko nkuko maze kubikubwira utimenye umugabo arigira yakwibura agapfa bidagoye uko undi yaza agafatanya nawe ariko ya ntambwe itumufatanya n'undi ntuwitera ibyo bavuga ngo umugabo aribura arigira yakwibura agapfa ibyo ubutwari ubushongore ndetse n'ubukaka bikarangirira ngaho rero abantu bafata abahanzi nk'ibirara cyangwa se abantu badashobotse cyangwa se bakabakekira kunywa ibiyobyabwenge ibyo bintu ntabwo aba ari byo nk'ubu nko mu nkambi yacu nk'uko nabikubwiye Prince Kelly afite sound n'ubu araririmba ukumva kabisa urafashijwe byata nimba ari ubushagare ntabwo nzi ikinyarwanda akumva utuntu tw'udushanyarazi tukuzamo rero Prince Kelly nk'ubu hari irushanwa rya Heads Up arimo aratwiga araririmba gutya n'abajaji bagata bumva okay ukabura mwamamaje okay hanyuma ngiye ndibaza cyane ko ndashaka iganiro cyacu kizwana cyane ku rubyiruko cyane urubyiruko ahanini dusanga rwo mu nkambi hari abavuga ati bakabona waririmbye bamugana ati iki uriya kuri kino filime nguriya ni inshinzi uriya n'iki girageza nibura urubyiruko rwacu ruzi ko mbona nta kintu rwinjiramo cyane ngo ruri feeling ubona ahanini biterwa ni urugenzi rwanjye rudakunda kwitaho nk'umuntu ukubwira ngo uri ikiraro uri inshinzi cyangwa se urananiranye uranzurananiranye uvuga ngo uriya Roméo ukomeze gutya nyine nta muntu wari waza ngo Roméo ni kubona keshi yawe yashaje pentro yawe yashaje petro ni iki kubyumva byibazaho muvongeye kuyikugurira hari umuntu povugishwe hari umuntu wari waza aravuga ati Paul kanarade ko nimo kugenda isaza reka nkugurire hari waza abikubwire sha kiretse we na mama wambye ni wayinguriye gusa n'abandi kwizina ako niba nari rwose aze kundemera rudura muri uyu muti ndakuremera uyu mupira ndawugura cyangwa undemera nuvuga ngo Paul nibyo ndimo kukubwira rero bya bitekerezo uyifitemo bizaguhesha umugati nibyo bizaguhesha iyo pantaro kuko buri muntu afite ibibazo bye kandi nta muntu nkuko nabivuze wavukiye kugutunga ni hahandi umubyeyi aragukuza akakurera wamdakishize rero umuntu nakaze agushinja ibintu nk'ibyo ngibyo kandi ibyo bintu bigiye kujyamo byaguhesha umugati Roméo dise sakize afite TV nyinshi abarimo aramamaza afite amafaranga menshi agiye atandukanye biturutse mu mpano ye uzarebe kuriya umugabo arigira nta muntu waza ngo nkugura ipantaro inkweto wapi rero urubyiruko rugenzi rwanjye icyo kintu ni mukiteho bya bitekerezo biturimo bigira icyo bitumarira nyine tu Roméo ati byakubaka na societe kandi bikanatunga urubyiruko rwo mu nkambi muremwumva ndetse n'undi rwose zini inama kandi zafasha buri muntu wese giterambere koko bikaba byafasha buri muntu wese uko arabivuze gushinga ama business mukore
gukuramo ko mufuka mukore nkuko Roméo barimo abagira iyo nama. Hanyuma Roméo abantu kuri Brave TV basa nkaho barambiwe ngaro ukoreye mu ndi muhanzi mwiza uzi kwigana neza. Uncle Austin. Uramuzi neza Uncle Austin? Okay, twagiye man. Reka tukantangire. I know you love it when I kiss your body. You say baby lost her, baby lost her. Komeza unkola abantu tumebabara, uzizera babara. I know love when I say, I can tell when I feel. I can tell your daddy, I can tell your mommy. Uracyashaka iyindi se? Roméo, Yo. ibi bintu bigufata igihe kingana tugira ngo wigane umuhanzi. Jiske ngiye ndi kuririmba nk'ubu ngubu mba ndi kujyana na beat nyumva mu mutwe ni everything Austin featuring Medi ngabo medali. Ngiye ndi kuririmba beat ndayifiringa nkumva ko njyanye nawe nyine nkumva bise biba. Nibyo nakubwiye ni impano nyine nanjye sinzi uko byaje. Wisaze mu gutya. Nigeze muvuga Parkson you know Parkson bro. Yakoraga kuri City Radio. Yanakoze kuri wakora kuri TV hanyuma wambwiye ko uzi kumwiga wakoramo se muri rap none ugashobora ko bitarero twumva abari piri bishoboye buri mugati abari shoboye bakubona izo ni kecha haje sinzi ko ari ka just wanna say hawanye achese nyomilombo none se Roméo usibye kwigana mu ndirimbo nta wundi muntu wabuze no kwigana no nkuko reka namuvuge urabona Chita ashobora kuba yakwigana nk'umuhanzi runaka akamwigana uko president avuga uko nane wese avuga we nta muntu wabuze kwigana no w'umuhanzi nyirizina mwijwi byatari kuririmba umuhanzi bulldog njya kumwigana ariko bikanga na andi umuntu ntabwo bijya byemera neza gusa umuntu njya kugendera muri ritme ye ni umunyamakuru bita Ismail Mwanafunzi rero njya kugerageza ngaho kora muri twumva ndabasuhuje abategereye Radio Rwanda nge nitwa Ismail Mwanafunzi uyu munsi ngiye kubagezaho ikiganiro kivuga ku amazi ni ingirakamaro ubu turi kuvugana nari ibyo biryo babitekesheje amazi maze kurya nyuma y'iminota 30 ni broshe ntago nafata uburoso na colgate umbishire mu kanwa ntari buze gukoresha amazi kugira ngo amenyo yanjye ase neza. Piscine ni ubwogero buhuriramo abantu benshi haba harimo amazi atera akanyamuneza nta muntu uri muri piscine wagira uburakari arayakubita akishimba abana benshi mu minsi mikuru nka Bonanire na Noheli babajyana muri piscine. Amazi ni ingirakamaro tuyabuze twanapfa bavuga ko iremwa ryacu ryaturutse ku amazi Imana ngo yafashe akondo iragatoba irema umuntu iyi nzu tubamo na amazi navuga amazi ukibaza impamvu inzu ibaho bitewe n'amazi bafata amatafari bakayakora mu bumba ubundi bagashiramo amazi kugira ngo itafari rize kuba itafari. Iyi mihanda tugenderamo kaburimbo bayikora bifashishije amazi imodoka mu nganda bifashisha amazi ni ingirakamaro yitwa water mu rurimi rw'icyongereza. Ndabasuhuje nkomeje kubifuriza kugubwa neza. COVID-19 murayizi kugira ngo tuyihashe nta muti nta rukingo no gukaraba amazi menshi ntabwo byora cyangwa ariko Roméo iyi mpano mu byukuri yawe urifuza igere ku ruhe rugero rukomeye cyane no ngo ndamutse menyekanye bumwe mu butumwa natanga no ngo nk'undi umuntu afite nanjye ijwi rya unique ritandukanye n'iry'abandi nigana nyine urumva ibyo bintu ndashaka ngo bigere kure kuko ari ahantu njya nko mu anniversaire kuko ndi na MC muri ni MC Roméo and artist wherever zino gushushanya ibiryo gushushanya ibiryo hanyuma Roméo umuntu abyumva nyene avuga ati se nushaka kugufasha avuga ati n'umwana ashaka gufasha iki hari byinshi bishobora gutunga bino mu vraiment nk'umunsi umwe usaba kubona abantu rwamagati Roméo nubishu uvuga nka bulldog hari dukeneye kujya bulldog ukaza ukari kubitamo whatever ariko se none Roméo ujye gutanga ino mpano yawe ujye ugira inzozi cyane inzozi zawe umva zakuganisha he inzozi nyine n'ubundi kugira ngo ibi bintu bikore no bisaba kugira ngo umenyekane gutya inzozi
sorry inzozi zanjye ni ukuzagera kure bikantunga ndetse bikagira naho ntunga n'abandi mbese nkabafasha kugira ngo ibintu bigende neza urabizi nkennye gahoro ntiwahakena urabizi uramutse ugafashe wandemera nakuremera okay hanyuma rero turi kumwe na Roméo turugana ku musozi w'iganiro cyacu mu by'ukuri kandi ndakeka ko muri buze ugikunda nkuko mpora mbabwira umunsi ku munsi mutujya inyuma turabawe nta mutuye twagwisha amazuru mu by'ukuri hanyuma rero Roméo reka tugane ku musozo kiro kiganiro hari ubutumwa ufite bwihariye ushaka gutanga ndabufite ariko hazwa ari abahanzi nsizera hari undi ushaka gukomasa man njye mfite abahanzi benshi cyane none reka nkwereke fata ino microphone sibyo yifashe genda buri muhanzi wese uzi mukubiteho amasegonda 30 undi amasegonda 30 undi amasegonda 30 yes andi umuntu undi nzi kwigana benshi mbazi kubigana ariko bamwe ndabaforgetinga tu ariko reka nze ndekiranga nzabahereza n'ibindi kugira ngo bigende neza okay tuzakuna impamvu rona n'ikirere cyo kiri mu bintu bitubangana no misi muri Gicumbi imvura isa nkaho ikomeye cyane abakozi ba Brevet TV babyumve n'akazi kaba katoroshye ukora mu muvumbi mu mvura hose ariko rikwagutigita nyine tu hanyuma Roméo iwanyu ni ingarama uko bivuze suzo abantu b'ingarama kabisa bagati ewana big up to you kabisa nyagasani uko ashaka bari ko mukomeza kumererwa kandi ndabakunda cyane aho bari ahantu mba cyane ewana ndabemera cyane kabisa kandi mukomeza gukora subscribe like share na comment kugira ngo nakuvuga umuhungu w'Imana ariko nta birenze akomeze gutera imbere even natwe dutera imbere kugira ngo iby'iwacu kuko ijya kurishera ku rugo ntabwo tukubwiye wenda ngo ukore subscribe leke n'abandi nuko atarabi wacu twese tugomba gufatanya na n'Imana yadutegetse tu Roméo dusoza rero hari rushanwa wagiyemo geze urisobanura abantu mu masegonda atarenze 30 urisobanura ukuntu byari riteye nuko byaje kurangira urakoze cyane iryo rushanwa ryitwa ijwi ry'ejo naragiye ndaperforminga kimwe n'abandi nza gufailinga ariko ntabwo nacitse intege narakomeje mfite indirimbo yanjye iri unique nkuko nabwo mfite ijwi gusa hari undi muvandimwe nawe ni uwanyu nyine Prince Kelly hari irushanwa ririmo ryitwa heads up hari uburyo bwo kumutora nyine namukorera ubutisi hari uburyo bwo kumutora nyine ukanda akanyenyeri 797 akanyenyeri 6 urwego iyo ufite amafaranga kuri mobile money niho bikunda ukamuhereza amajwi ugashyira mu ishaka ijwi 155 ubundi agatwika tukizamuka sibyo urakoze cyane kuri Brevet TV nta munabi tugira nta rwango ushoboye wese icyo twakora cyose kugira umuntu atere imbere turabikora ngero nari kwiza rapport iki poloporo nari kumwe na Roméo kuri kamera za Brevet TV nagasaga rero cyo kino kiganiro mu izina rya Nyagasani nyiribiremwa waremye ijuru n'isi bashishikaza no gukunda Imana ubwo utayikura nawe yaba afite ibindi akunda cyangwa se ashaka nibyo afite nibyo yemera waba wemeranya bingi ubwo niyo Mana yawe cyangwa se wemera mu Nyagasani uri mu ijuru ubwo niyo Mana nawe yawe komeza uyemere kandi uyishimiye ko ibeshijeho kinegi hari benshi batakiriho hari benshi bapfuye ariko twe turacyahumeka still live rare still touch kuri Brevet TV nagasaga ku